Ngiye nyamabwa bene, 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 ngiye nyamabwa bene,
Oh my God. Narimbi skubishye. Ayo wacu ni Nyanza mu majyepfo ntabwo ari Nyaruguru. Eh uri umunyanyanza nawe ufite ibinyanyanza. Ku mukingo. Ariko navukiye mu murenge wa Kigoma. Iyo ni yandi yo muri Tanzania andi haba abapfumu. Atana ko karatono ye. Ari amashuri bajya bahaduhagarika tugiye mu kwa gatatu mu magana atatu ya mu parike hano hanze mu Nyaruguru. Eh, comme ça, je suis en train de faire ça. Hari ya mugapube. Ubundi kose kose abari ibironka bibiri. Abantu bari mu rugo, turakoresha umunzani. Twe dukoresha umunzani buri kantu kose gashiramo wapi. Ariko umuntu uri mu rugo uzabireba kuri kuri tele. Akira komeye kwa ko yariri muri frigo. Yimbye akaita kuno mafoto yo muri none. Yeje wandi ba bankore surprise. Ni cyuki. Ni cyuma. Wanda. Ariya mavuta ni ubuto busanzwe. Nango ibintu byose bituma gutangira byose biri hano. Eh byose biri aha. Shira telefone ku ruhande. Tuteze amatwi. Wewe ureba muri kamera. Iwe ukora ibyo ukora gusa wese. Mwese. Ok, reka tubasuze tubareba. Turabasuje. Uyu nawe basuze nabo bareba nta kibazo. Eh, turabasuje rwose mukomere cyane amahoro amahoro. Kino ni kiko ni cya restaurant yitwa mu Mutuzo Resto. Dukora ibintu byo kwigisha guteka. Ubu tugiye kwiga guteka pizza. Aba ni abanyeshuri turi kumwe, ngiye kubigisha. Niturangiza turanayirya. Eh, bakora pizza, banarayirya nyine. Birumvikana. Ariko katwiwe. Ihiri igihe kingana iki iyo yamaze kugera muri iyo ngo nihuse. Ubundi yigeze hariya iminota ya ahubwo ngira ngo itanu. Oya muri make donc afite amatsiko yo kumenya arayirya ryari. Ikindi biza ziba mu bwoko bungahe iyo tugiye gukora n'ubuhe bwoko. Haba mu bwoko bwinshi, haba mu chicken pizza, nyine birimo inkoko vegetable, margarita pizza. Margarita birimo bike. Ni pizza ziri au niveau mondial. Ubu niyo wajya kuri nuza margarita wayibona za chicken. Margarita ibirimo ibiki? Ziba zirimo ama vegetable n'ibindi. Niyo tujye gukora mu busa. Ubu rero tujye gukora veg pizza. Vegetable, imboga. Noneho hari pizza zindi ziba zirimo nka sosiso. Ziba zirimo inyama. Zirazo bakunze kuzitanga ukina. Ubundi bariya abashefu babyita kuriya nawe ushobora gukora pizza yawe ukayita izina rya hano mu Rwanda ugashyiramo ibyo ushaka. Ibyo mpamvu zitwa ngo umutara. Umutara irahari cyangwa hari inzi ari amapapirizi amapizza yitwa amazina y'ikinyarwanda bitewe n'ibintu washyizemo. Twe turi abashefu tuba twemerewe kwita idishi runaka ukavuga ati kino buretse nyiturye. Urumva hari salade nise akarima k'igikoni salade karafashe cyane. Ntabwo ari ngombwa barabo hanze ngo bazajye batutekerereza. Oya, oya, ntabwo ari ngombwa. Natwe wabyi biterwa n'ibyo washyizemo wayita
warihangana according n'ibyo akucyaye bitewe n'ibyo akoresha. Bitewe n'ibintu washizemo ukayita poivro, pizza, urumva? Bitewe n'ibintu ugiye gukoresha cyane. Kikaba ari ikintu gifite icyo kivuze gihamye. Gihamye. Atari ko kunusa guhindagura amazina. Urumva? Urumva bitewe n'ibyo ugiye gukoresha. Ariko nababwiye iziri nivo mondiale nyine. Ubu rero tugiye gukora veg pizza. Cyangwa pizza irimo imboga vegetale. Itarimo mbese ikintu cy'inyarwanda mbese pizza vegetale. Vegetarian. Nyine mu kinyarwanda. Ibintu mbese by'inyama naho bihuriye. Noneho ingredient principal cya ibyo turi bukoresha. Ubidusobanurire ko harimo ndareba. Yego. Nibyo duheraho ubundi. Nibyo duheraho. Duhera kuri ingredient y'ibyo tugiye gukoresha kuri iyo pizza yacu. Muri kubona hano dufite poivro cyangwa green pepper mu bavuga indimi z'icyongereza. Zino ni garlic cyangwa tungurusumu. Tungurusumu, zino tungurusumu. Izi ni black olive. Black olive. Ziboneka mu bihe bihugu? Ziboneka mu bihugu byo hanze hano mu Rwanda. Ubwo nk'ubu ngubu urugero nk'ubu uyu. Ariko bari muri supermarket urazibona ukazigura. Uyu ntumye najyamo muri supermarket nkavuga ndashaka garlic. Black olive. Okay. Garlic ni ibitungurusumu. Okay. Ibitungurusumu. Olive nta muntu uri bumuziranye. Ukoreshamo. Ni ubuto busanzwe se? Ni ubusanzwe ubu nubwo muri karitsiye bugura ijana. Ubu ni ubusanzwe. Okay. Ni cheese cyangwa fromage. Ya ndukunda cyane. Fromage hano mu Rwanda turazikoreza. Tomato. Uyu ni umusemburo wacu turakoresha. Umusemburo usanzwe nyine w'ifarini. Kugira kamere nk'akazamutseho gatoya ka pizza kacu. Ino ni kide yo. Uyu ni umunyu. Iyi ngiyi niyo ibika ntuze. Hano akariko kazamo izino black olive. Black olive. Turakoresha izindi turakoresha turaza kuzibika. None se ayinuze babikamo black olive nta kindi kintu bayikoresha. Gahumura neza byahatanze. Oya iyo rukide nta kindi kintu ni metode. Kugira ngo ni icyashinyonga ryawe. Ni ukuyikonserva. Ni ukugira abantu bazibikemo nyine. Byazimara igihe. Bizamara igihe. Aba babikoze bakifashisha. Sasa nabonye n'uyu munzani ntusanze. Uyu munzani rero ubundi mu bintu bya pastry na bakery mukoresha umunzani. Ukavuga ati wenda niba ngiye gukora pizza ngiye gukoresha intusu ugapima hano. Ariko twe tujye naho mu rugo hari ukuntu abantu baba bafite inkemeri bagapimisha ngo bingana n'iki. Turukora ibintu cyari igikombe cya litiro. Urumva nitwore wazajya udukoresha natwo rero. Wenda ntaguce mu ijambo nimba ngiye mfite nk'ikirori nagize anniversaire cyangwa se n'ikindi. Ushaka kuyikorera? Ushobora no kuza kukubwira ndashaka ingana gutya. Yes. Tukumvikana n'igiciro. Cyane rwose. Usibye ko nyine aha ngaha waje kwiga kugira ngo uyikorere. Cyane. Oya n'ikiraka akakiguha. Ariko no mu rugo. No mu rugo ukaba wayikorera. Ntabwo. Hari ibintu byabagaho wenda uretse ako kantu nkababwire abashefu ba kera bumvaga ko ibintu batabyigisha abandi bantu bakabyiharira bonyine rero dushaka ibisi yaragutse ni ibintu byoroshye n'abandi bantu n'umuntu akabikora kuri karitsiye abantu bakarya neza ubu rero kaduhere kuri do ya pizza urumva do. Umunabaza yakora demonstration none undi munyeshuri agakomeza akora. None muri ido yacu turashyiramo umusemburo wacu. Byari kuba byiza ariko duhagaze gutya aho katwere kuri nkanga mu rwego rwo kugira ngo kamera bifate neza. Oya ni uko birabifata. Urumva?
noneho dufite ifarine yacu naberetse ingredients tugiye gukoresha hano kano bataragashyiramo n'umusemburo cyangwa umusemburo rya mwami ibyo ni umusemburo sibyo umusemburo tugiye gupima kano kayikore ko tugiye gukoresha dupima abanyeshuri banjye rwose ni hatari akayiko kangahe kamwe tubiri oya kamwe kabagahagije hano mu ntuza mu nusu yacu chef urabona ko nibyiri bwibagirwe turakwiyobotse mu nusu yacu kano kuzuye kabagahagije rwose cyabane sawa ugashyira hano ku ruhande kuki udashyiramo indani turavanga nyuma ubundi ukoresha uburyo ubukoroheye hari ukundi ubanza amazi n'ubunagore nabwo nabwo Nakibazo umunyu nawe turakoresha kano kayiko. Oi, hatajya mu mwinshi. Okay. Tujye ko niyo hajya mu mwinshi twayirya. Ele é só um deco. Ele é só gutuma pizza yacu. Ah, o monjo vai comer. Chega por lá, de vinho já que tu tem. Chega por lá, de tudo aí. That one. A daí faz também com cavalo. Oi, o vai. Na hora chega por lá, de. Não, ugashyiramo n'utuvuta. Utuvuta natwo mbese uragereranya kwa. Bagenda ugereranya twari gupimisha umunzani ariko niko abantu bashobora kuba bose ntabwo ariko baba bafite umunzani murabona kuza nahenze tuyifitiye. Uretse ko nka experience umaze kugira ushatse ntiwakoresha umunzani. Ngiye kubera mu maze kubimenyera. Kandi ubu bibazemo nk'imyaka ingahe? Nabyize muri secondaire reka even na université nibyo nize ngiye muri kaminuza leta yaduhaye bourse yes na nibyo twize no muri université nabitangiye urikumva nasoje université 2012 urikumva ntabwo nigeze nicara kuko bimaze mingira kumva kagaragara ngo ngagara hehe 2016 secondaire nayo soje 2012 urasobanutse cyane noneho hano tugezeho gushiramo amazi urumva amazi nayo turayazana ashyushye akonje amazi akonje Bob tuvomere tuzana amazi ikibazo uyu ni umupro amazi nayo uragereranya amazi nayo ugenda ushyiramo uduce ushyiramo uduce kundi basonguka ubanza bashyiramo uduce hakugira hasi yo kubana menshi avuze ubugarara byo ushyiramo uduce kugira ngo ko do ya pizza ibigomba kuba iri hadi mukuvanga ukoresha intoki twakarabye se hari n'abantu baba bafite amamashini ugashyiramo akaba ari ibikora hari n'akandi kamwe gakora mayonezi ushyiraho hejuru kazakagenda n'intoki rero nazo zirabikora muri make uri mu rugo udafite izo mashini zose nyine ni ugukaraba intoki zikaba wayikorera sibyo warangiza none ukavanga do yawe do ni igipondo do ni igipondo cyawe amazi ni make amazi izana wongeremo amazi wongereza nawe wongeramo dukenya Saraba menshi. Aya ntabwo ari menshi. Maze kubyumva mu ndashyereka.
Ewe uri kubyumva mu ntoki? Eh, mba ndi kubyumva mu. Ndabona ibintu turi kwifashisha ni ibintu bisanzwe kwagura no muri karitsiye muri supermarket ahantu hose. Cyane rwose. Ariko oya ariko ibingi usibye. Ibindi byose utiri uje no muri supermarket wabibona. Urumva ajye umuntu yumva ngo ngo pizza akumva ko ari ibintu ushobora kusanzwe. Uko tujye gukora igomba kujyamo tuno tuntu utadufite wanakura pizza. Ntabwo ari ngo mwana nitwo kamara. Washiramo n'ibindi bintu ufite mu ushobora gushiraho inyama. Tunyama turashira kuri pizza banza baduteka. Nse tunga. Ukabanza kaziteka sigabanza zigashya. Eh banza baziteka nabwo zishiraho ari mbisi. Nayo tuzayikora ongera ongera mutundi bob. Cyane cyane iyo inyama kabisa nayo tukazayikora. Inyama za rwose. Kujya abantu benshi bakunda inyama. Okay nange ndimo. Ako birisi nazirye gawe. Kubera. Sinzi nyine umvaga nyine ntabwo kuzirya kunyuma narazirya nazibura. Waje kuzirya nyine kubera iki? Kubera iki wafashe icyo cyemezo? I'm going to go to the house. Kacyo gihe baranyemera ko narumye amakuru ku ishuri. Urumva? None mera nk'abafite ngo ntaho buhinde kuwe. Ninde cy'inyama bana kuga baranseka. Ni ntazirya nako nyine ninzire ka bakava ngo turi inyama. Baranyiza mejiye. Ndangije umva inyama imwe nayiriye nk'inuza nk'isaha. Shuro ngo kwa kundi narya ga ya yashini. Indi nyuma kugaza kugera. Hanyuma se ukumvira ryoshye? Urumva gitaryoshye. Utariye mbese nago akora pizza. Kugira rangi. Oya nabwo ari rangi. Nako byita kurangi bavuga ngo yanoze. Namasomara. Hano ku ruhande. Urajujuka buhoro buhoro. Bo, hano umuntu ashaka gutekereza kwibona nko ushaka gutora nk'iyo ta y'icumi. Kuyipunga. Suri kureba ngo suri kureba. Surabona bitarangiye. Ndase ntabwo bitinda. Oven yawe ikabiri ready. What is it? Urumva? Ngo wari wayicanye? Ifuru, nayicanye. Kuri dogre? Urumva? Wirinda gushyiraho dogre nyinshi. Ukabuyicanye gusa. Kugira ngo ishyuhe gusa. Okay. Mhm. Urumva. Ati afuri ishobora kubihenda. Kigura nganga. Kigura nganga kiriya. Oya. Eh, si ya, eh, si kigari barasita. Kigura nganga kiriya. Mhm. Jamanyarwanda? Eh. Karina.
nakamodoka da akamu nakamodoka ka okazi wabona mu modoka we wabona moto nshaje mutumuta ebyiri irano kuvuga nayikora akazi paka irano yakazi bese kandi no kuvuga ngo utekamo ibintu byose sibyo hari izindi zo mu rugo zishobora kugura ₹150 ₹150 wakabona urumva izizo ni za business kumva hari ushiramo amakeke nkangahe yubuko bashiramo amapizza nibiki biguye urumva nibiki biguye hehe nange sinzi ikintu mvisha kiguye Burabona na kintu kibashye kimfata ku ntoki. Urabona ko byose byavuye. Donc ubiranoze. Urumva ucyare ibinuze. Nawe uri kureba nijisho no hasi hose na kintu gifata. Sawa. Urabona ko bya bitirimwe bimwe mwari ntabyo habi nakamwe. Na kaza kavuye he? Reka ngo niho numve. Do, sike ndashaka kukwanduza. Do. Nabwo yakwanduza nabwo yagufataho za yanoze n'iki gikurikiraho sase yaba yanoze cyo kirarangiye eh noneho iyo soje ubu tugiye kuyipfunga uragafunga sibyo tugiye kugira proving sawa kugira pizza yacu proving ubwo proving no kuvuga kugira zamuke ibyimbi kumwe kuba wamusembura twashizemo urumva kugira ibyimbi urumva uhishize ku ruhande bigatwara nk'igihe kingana gute mu gihe uri gukora amasosi n'ibindi byose ujya kura gusoza ubiraza kubyimbire ngaha iraza kubyimbire ngaha narimo nibaza ngo kari gato ya rakardo hasi turagira ngaha situje gukora n'iyindi se ni pinza turajeje ukabuhora buhora amasomo akanga akabura uko agenza ugashira uka plastic ushobora gushira n'agatambaro umwe gasanzwe gasanzwe sibyo ushobora no gushira agatambaro ntabwo ari ngombwa iyi ntuze ufite ishashi nini wayishyiraho ishashi isanzwe ishashi isanzwe ariko ku buryo ikabarinda hose tu ku buryo umwuka utabona winjirira aho uri kugira ngo ibigeze ubundi ukayirekera hano cyangwa turayideplace aha ukibuka ahantu uri gukorera ukaba isuku isuku mbese isuku hano njyana hariya muri sinki hano wogereza aho wogereza ikintu cyitwa isuku kandi ibyo ntirimwe ntacyo sinindi kugukorera isuku se tugiye gukata icyubungubu ubu noneho ni ukuvuga isosi iyo uri gukora isuku ufata akandi kantu ku ruhande ukazagishyiramo ntabwo bigenze nka kuriya nari mbikoze ntabwo bigenze nka kuriya niyo sitandari si byo ubu ni ukuvuga ikintu tugiye gukora tugiye gukora isosi isosi ijya kuri pizza utwo tutari kuvaho shefu utwo tutari kuvaho isosi ijya kuri pizza utu nta kibazo dukora amasosi noneho isosi yacu hano muri kubona ko dufite inyanya dufite garlic dufite na pavuro none ni ibintu byo tugiye gukoresha dukora amasosi amasosi yacu noneho kadutangire noneho dukorana na mise en place nyine yabyo ubu ngiye kubanza nabikata mbereke ukata utuntu ukata ni utuntu tuba mbese ku buryo umuntu uzatureba tuzamutera n'amatsiko turakata julienne akumva tungane na salade ikintu kirege na kibazo urumva ukata duto tungane na salade kwaze salade ukata duto robe cyangwa nagiye ku ruhande ukabona uburyo mbafashe ibanze muze yacu urumva warangiza ukaza kimwe hano ku ruhande urumva urayibona noneho pavuro yawe ukayifata turi gukata julienne mbese iyi ni julienne ufite ngo ari bwikebe
Je suis un peu plus jeune. Je suis un peu plus jeune. Je suis un peu plus jeune. Chopping.
Wewe na icyo kaba karakomenda bizi. Ariye kamoso. Ngewe. Bikamoso. Simbi. Ejo ngiye ari umunsi mukuru abantu bagize abantu bakoresha umunsi. Ako uyu mutipe kugikoye icyo ari kuntega. Ariko ni uri kunyenza. Noneho. Murabona tumaze gukora visa plus 7 tugiye gukoresha. Garlic zacu nazo tukazifata tukazishopinga. Nitugera kuri fromage uze kumbwira ngo ufashe. Hari abantu bagira udusekuru wabikoresha na abantu bashyira no mu ishashi. Hari n'abantu bashyira mu ishashi. Bakagira baka. Nashyira banyanjyamo nashyira mu ishashi agafata rya Fanta. Agahonda. Dushobora no gushyira hariya muri brandi kabisya. Ariko n'ubuyo bwinshi. N'ubu buryo nabwo ushobora. N'ubwo turi gucopinga. Hariya ni ukugira ngo akwereke ubuhanga bwe ko. Seriya tumwereke kandi. Kaburo burya karavura. Rahira. Gahese bomana turebe. Turi mu hagati. Aka ko na akararo. Oya gerageza turebe. Karo. Gahite nyi karavura. Gahite nyi cyane. Gahite nyi mire. Ayo ko buri kose najya bato ku butaka kandi wa maye cyane. Yaryohewe mbese. Ubundi biryo birimo muza tungurusumu. Tungurusumu muri ibyo bintu byinshi cyane byinshi. Zikunda mudana n'umuhumu ariko mbere na umuhumuro. I'm not going to be able to do it.